murabibona ndi mukumva abandi bavuga ngo barubatse nje nubatse kera muri 78 nibwo nubatse urugo imana iduhura ubyara abantu 9 mfite nabuze kuri 12 integereje n'abandi babiri vuba amen ubwo rero ndashima imana yabikoze shima imana kuba muri Lexington umugambi w'Imana nkuko yabishatse yabigambiriye ko muri iki gihe nzaba ndaha Imana ishimwe shima imana kubonana n'abakozi b'Imana bose abo twabanye henshi twagiye duca Imana ishimwe kandi Imana ibampere umugisha mwese shimiye imana kubw'abagaragu b'imana bagizira urusengero banizeye bakantumira ngo tuzobane nabo nciye bugufi n'ukuri imana ibaha umugisha nyir'ibihe bidashira ndashima imana kubw'imigisha y'imana naboneye aha hantu namenye icyahoza gituma satani andwanya ngo sinze mu by'ukuri nagize ibizazane byo kutaza kugeza kuwa kane ku mugoroba nari ntarabona indege twishuye indege amafaranga agira iminsi 3 barayatugarurira ngo bayikansorinze nuko turasubira dusana ba usana aho bigiye gushira muri nje kuko twari dufite nibibazo by'ibiriyo umupasteri dukorana yari afite kiriyo yari afite kurangiza kiriyo cy'umubyeyi we undi mugenzi wanje nawe duturanye w'umupasteri yari yapfushije umwana we w'umuhungu w'imfura urumva kwikura muri bene ibyo bintu kugira ngo uze numvaga nyine byenda ari ubushake bw'Imana kugira ngo sinze ariko naje kumenya ko ari Satani yari yarwanije impande zose kugira ngo ntabone ibizabera aha ngaha haleluya shimi Imana kubw'imigisha y'Imana twaboneye aha hantu amen. Teme yacu twari dufite ni iyo mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice 9 umurongo wa 4 uvuga ngo nkwiriye gukora umurimo w'uwantumye hakiri ku manywa bugiye kwira mu gihe umuntu atakibasha gukora. Twavuze Yohana wari we kuko yari umwigishwa wa Yesu wakundwaga ndetse tuvuga ko muri ziriya nkora mutima ziwe 3 yari azirimwo harimwo Petero na Yakobo na Yohana nibo yazamukanye umusozi wa munsi aja kubimenyekanishaho neza uwo ari we kuko bari baragumye kujijwa no kuzazanirwa kutamumenya neza uwo ari we nico catumye abazamukana nababwiye kumwigisha watwigishije twe yatubwiye ngo yarabajanye muri kaminuza bari barangije icyiciro cya secondaire cya high school ngo kandi mu kukirangiza ngo bakoze examen d'etat yari ifite ikibazo kimwe gusa ngo nibwo yababajije ngo se umwana w'umuntu bamwita ndemwe muzamugenda muri iki gisagara cya Kentucky yose mwebwe muzamuzunguruka hose baza bamwita nde bamwe ati bazaba kwita Eliya abandi ati bazaba kwita umwe wo mu bahanuzi aho mwebwe Petero ngo aravuga ngo uri Kristo Yesu umwana w'Imana ihoraho undi ati si inyama n'amaraso byakubwiye Petero ni data yabikubwiye ndabizi data yakongoreye n'ukuri aravuga ati ariko kuri ubwo buhamya nzubaka itorero ryanje kandi amarembo y'ikuzimu ntazarisenya nibwo yabazamuye umusozi twavuze ku musozi muri Bibiliya uzusobanura ibintu bibiri uzusobanura ibigeragezo ugasobanura n'amasengesho abazamukana umusozi nababwiye ko bageze mu irango ry'umusozi aribwo Mose na Eliya babonetse ngo imyenda ya Yesu yarabagiranye mu buryo budasanzwe ngo bamuhanze amaso bahaye bareba ibyabaye batangaye bakiguye mu kantu kubera iyo myenda kuko ngo nta mumeshi wo mu isi womesa imyenda ngo irabagirane muri ubwo buryo
nuko ngo Mose na Eliya baraza kandi kizakintangaza ngo barabamenya ko aribo Yesu ndi yababwiye ngo uyu ni Mose uyu ni Eliya yaye kubera ko bari bazamutse ku musozi Bwana sifiwe iyo twazamutse musozi azaduhishurira amabanga tuwezi mani tubaye iyo twazamutse musozi azaduhishurira amabanga akomeye azatubwira ibihishwe niyo wa muririmbyi yavuze ngo natufunuria habari za maneno atukuzwe Bwana wetu haleluya Mose ngo araza yaragize imyaka 500 arenga yarapfuye araza araboneka ngo atangira kubaganiriza Bibiliya yizivuga ngo atangira ngo batangira kuganira na Yesu iby'urupfu rwe ariko inyigisho zazivuga ngo Mose ataraganira na Yesu yabanjije kuganiriza abigishwa bari abagabo batatu arababwira ati uyu mugabo Musa mugendana mwaramumenye uyu niwe wakamije inyanja itukura wa munsi ingabo za Farao zari zinkurikiye amagari n'amafarashi 600 n'uyu wakamije inyanja itukura irumuka tunyura humutse neza gakungu gukaratuma n'uyu mugabo n'uyu nguyu n'uyu nguyu mwagendanye Bwana sifiwe haleluya Eliya ababwira ko ariwe wabanye nawe ku musozi wa Karmeli umunsi ingabo za Bayali na Ashera 850 bari bateranye bahaye bitemagura basenga haya bacunaguza kuko yarazi wo yizeye uwariwe kandi kuko azi neza ko atazabasha gukoza isoni haleluya arababwira ati yazindutse imana yanyu nimuyibwire kandi muvuge kandi ibanga ryabo yararizi yarazi ibanga ryabo inyigisho zazivuga ngo bageze bazana ibintu bimeze nk'ipamba ngo bagashiramo umuriro bamara bagashira mu gicaniro cyabo ngo bikayenga bikageraho ngo umuriro utumbuka ugaturika ibicaniro bigasha bamara bakababesha ngo ni Imana yabikoze naho ni ibanga ryabo Eliya kuko yararizi ngo arababwira ngo nimubanze mucukura impavu ngo amaze muvoma amazi mumenemo karindwi baracukura impavu bahamena amazi wa muriro wa burazima iboga bari bazibanga neza bahoza bitemagura ariko bazi ko kera kabo kajereye amaseriya igihe gishitse ngo cyo gutamba ibitambo bya nimunsi ariko nkunda ijambo ry'Imana mwoka byaramwe haleluya ngo bibisa yarababwira ngo nimwigireyo haleluya ngo yenyegeze igicaniro neza aragitunganya ngo arababwira ngo nimusubire musuke mwamazi nimba mushaka noneho ngo abwira data wa twese arasenga umuriro umanuka uva mu ijuru uragata y'amazi utwikana ca gicaniro afata za ngabo zose 850 abashinjira munsi y'umusozi mu ibanga ry'umusozi amen amen twavuze iki gitabo ca Yohana nababwiye ko ngikunda by'ukuri ni igitabo kigira ibice 21 kikagira 899 ndakeka nimba atari 900 na kiza kivuga amagambo menshi muri ibyo bice 21 buri gice kigira uko cyagiye cita Yesu nababwiye ko igice cya mbere cya mwisimana ubwo Yohana yavugaga ngo mbere na mbere hari ijambo kandi ijambo yahoranye n'Imana kandi yari Imana tuvuga ukuntu igice cya kabiri cya mwisi umuntu ararikwa mu bukwe bw'ikana y'i Galilaya ariko nanone ngo yemere kubutaha Bwana sifiwe awe ubwo Yesu yatashe ndakizaga ikehana oya ye byose biza bitungana zino ngo irabashirana ngo ibashirane nyina ngo aramwegera ati mwana wa uku bacikanu Yesu ati tubigendanye mwe gute nawe mubyeyi we igihe cyanje ndikirashika kitumuze udekona ibintu bihorere ibyo si byawe haleluya Mariya yari amuzi neza yari azi uwo ari we haleluya yari azi uwo ari we twavuze byinshi tuvuga gukorera Imana ko bitaba mu ruhombo tuvuga gukorera Imana ko ari ukubaha Imana
tuvuga gukorera imana ko ari byo twahamagariwe twavuze kuko umukristo ukuze ikiza kimuranga no gukorera imana mu biranga umukristo ukuze harimo ijambo gukorera imana twababwiye kuko tutaremwe turi imitako y'isi oya ye twaremwe ku mugambi w'imana kandi twababwiye kuwo mugambi w'imana ari amagambo atanu icambere imana yaraturemye ngo tuyikunde tuyikundisha umutima wacu wose n'ubwenge bwacu bwose n'imbaraga zacu n'ubushobozi bwacu dukunda imana icya kabiri yaraturemye ngo tube umuryango wayo icya gatatu yaraturemye ngo tuyiduse na Kristo icya kane yaraturemye ngo tuyikorere icya gatanu yaraturemye ngo tuvuge ubutumwa haleluya Niyo Pawulo yabwiye Abefeso mu gice cya kabiri umurongo w'icumi arababwira ngo turabo yaremye turemeye imirimo myiza yo muri Kristo Yesu. Haleluya! Imirimo myiza yo muri Kristo Yesu ni beni imwe ni iyi ngiyi niyo kubakira Imana. Bwana sifiwe. Nibutse umunsi Dawidi yicara nzatekereza ngo none umuhanuzi yari yamutaramiye ngo aramubwira ngo nkwiriye kubakira Imana urusengero ngo numvishije ngomba kubakira Imana undi ati ko ariko Imana ko ariko umutima wawe wakubwiye genda wubake ngo arataha gishiki muhira bimwanga mu nda umwuka we Imana iramubwira ngo subirayo uje kubwira Dawidi ngo kubera biriya bitekerezo yagize nanje ngiye kumuha umugisha haleluya kubera biriya bitekerezo kubera uriya mugambi yagize ngiye kumuha umugisha imana yamuvuze amagambo arindwi izakora kuri we niho yavuze ko itazakura ubwami mu nzu ya Dawidi habe n'umunsi n'umwe kubera umugambi mwiza afite wo gukora umurimo w'imana haleluya tugiye gusezerana kadusezerane muri aya magambo avuga ngo gukora umurimo w'Imana neza ukazarangiza neza ubundi kenshi abantu bari mu gukorera Imana ariko bagacikiza ugasanga byagiye bitakara mu nzira gukora umurimo w'Imana neza ukazarangiza neza dusome mu byakozwe n'intumwa ibice n'imirongo ibiri umurongo wayo ni wa cumi na karindwi nushaka uzageze kuri mirongo itatu na gatanu ariko njewe ndasoma hatoya gusa kuko nta mwanya dufite amasaha yanje bambaye ko ndabona haye yihuta cyane icumi na karindwi ari Mileto atumira abakuru b'itorero ryo muri Efeso bamaze kuza arababwira ati ubwanyu muzi uko nabanaga namwe iteka ryose uhereye umunsi natangiye kuja muri Aziya nkorera umwami nicisha bugufi cyane kandi ndira nterwa ibingaragaza n'inama z'Abayuda kandi muzi yuko ari nta jambo ribafitiye akamaro nikenze kubabwira cyangwa kubigishiriza imbere ya rubanda no mu ngo zanyu rumwe rumwe nahamirije Abayuda n'Abagiriki kwihana imbere y'Imana no kwizera umwami Yesu Kristo none dore ngiye Yerusalemu mboshwe mu mutima ibizamberayo ngezeyo simbizi keretse yuko umwuka wera ampamiriza mu midugudu yose yuko ingoyi n'imibabaro bintegerejeyo amen haleluya Imana ishimwe haleluya aya magambo dusomye ni amagambo yabaye mu rugendo rwa nyuma rwa Pawulo rw'ivugabutumwa ndababwiye ngo ni ugusezerana ndabashimiye cyane uko mwatwakiriye ejo tuzosubirayo Imana ibahe umugisha mwatubereye umugisha ni ukuri tugiye gusezerana aya magambo twari tuvuze ko ari amagambo yabaye mu rugenzi rwa gatatu rwa Pawulo rw'ivugabutumwa yari avuye i Korinto aha yashaka kunyura Efeso abona igihe cyamucitse
kuko yahoza yihuta ngo asabe muri Pentecosti zabere i Yerusalemu nuko noneho ngo abone igihe cyamucitse atumira abungeri hari impamvu zitatu zatumye atumira abungeri b'i Efeso impamvu ya mbere kwari ukubaramutsa yari abakumbuye n'abakozi b'Imana bari bahoraga bakorana umurimo w'Imana yari abakumbuye yagiraga ngo abaramutse ijambo rya kabiri yashakaga kubasezera kuko aho yahoze aca hose umwuka yahoze amubwira ngo ingoyi n'imibabaro biramutegereje Yerusalemu kandi ngo no gupfa azapfirayo nuko ashaka kugira ngo abasezere ijambo rya gatatu yashakaga kubasigira ibanga cyangwa kubakebura kubw'umurimo w'Imana uko bakwiriye kuzitwara mu murimo w'Imana inyigisho zazivuga ngo uwo munsi baje ari cumi n'umwe haje Akwila na Priskira haza Timoteyo na Tito na Gayo haza Erasto na Aristikiko na Apolo haza Sustene na Tukiko na Terafimu baje ari cumi n'umwe ngo bamaze gushika ngo baricara atangira kubaganirira atangira kubaganirira muri aya magambo yababwiye turavugamo amagambo atanu cyangwa atatu kuko umwanya waducitse atangira kubaganirira ababwira uko bagomba kwitwara ijambo rya mbere mu mabanga yababwiye uko bazitwara muri uyu murimo uko bazakorera Imana bakarangiza neza yarababwiye ibanga rya mbere ni ukurinda ubuhamya hey alo nukurinda ubuhamya ko turakorera Imana abantu bitanze batanze ibyabo ariko reka mbakebure murinda ubuhamya bwanyu yarababwiye ngo mwebwe ubwanyu muzi uko nabanye namwe ubwo natangiraga kuvuga ubutumwa muri Aziya muzi uko twabanye ubanye n'abandi gute muzi uko twabanye ntawe nabereye ikigusha ntawe nasebeje ntawe natutse oyaye ntawe nasenyeye urugo ubu abantu bahagurukiye gusenya ingo z'abandi ntawe nasenyeye urugo muzi uko twabanye mwanditsi w'Abaheburayo yaravuze ngo mubwire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro ko ndabasezera bene data ngo n'uwo kwezwa kuko utejejwe atazareba umwami Imana hari impamvu zitatu ziza zituma abantu batabana amahoro ijambo rya mbere ni ukudasenga ijambo rya kabiri ni ururimi ururimi burya ruzarwisha kandi rugakiza Ulimi una baraka na pia una laana Chunga ulimi wako chunga maneno yako Icya gatatu ni ukutababarira Abakristo benshi bishwa n'ibikomere byo kutababarira nakayangiriye gutya igihe kimwe kera iriya tugituye yangiriye gutya nimubabarire muririnji niko yavuze ngo ubwo twababariwe tubabarirane abajana na Yesu gutabara abandi nibo bazagabana umugisha w'Imana ijambo ry'Imana niko rivuga ngo utababarira nawe ntazababarirwa ushaka kubabarirwa banza ubabarire kubabarira ni inyungu zawe abakristo babana bazabasha kuvuga ngo sino mubabarira ngo se yansabye imbabazi oya yurinze ngo azaje kugusaba imbabazi kubabarira ni kare kare haleluya iryo ni ibanga rya mbere rizatuma dukorera Imana tukazarangiza neza ni ukurinda ubuhamya bwacu Pawulo yabwiye Abaefeso
abandikira ngo mugende uko bikwiriye abari muri Kristo Yesu timukaza mugenda nk'abatagira ubwenge mugenda nk'abanyabwenge musunguza uburyo umwete iminsi n'imibi mugenda nk'abanyabwenge basore bacu mugenda nk'abanyabwenge babyeyi aba mama mugende nk'abanyabwenge mwabagabo mwe mugende nk'abanyabwenge Haleluya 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 ubu dufite ibibazo by'ingo itorero dufite ibibazo biremereye by'ingo muri kigiye kubera ubwenge bwabaye buke kubera kudasenga no kutarinda indimi zacu no kutababarira reka mvuga aya magambo hari ibintu bine bigize urufatiro rw'urugo mbese umusingi w'urugo uzawubakwa n'ibintu bine n'amagambo ane icya mbere ni urukundo rwo mu mutima apana rurya rwo kubesha ngo sheri shusho basigaye babita ngo nibahane ngo nuhe nikinyoma n'ukuri kose ni urukundo rwo mu mutima kandi urwo rukundo ntiruza rutekereza ikibi ku muntu wese oya ye habe nubwo wa musanga yicaye muri bar ari kumwe n'undi mwana w'umukobwa wa mugore we ntiwotekereza ko hari irindi jambo bafitanye kubera urukundo rukuzuye rukurimo uzubona ari amahoro gusa n'urukundo rwo mu mutima icya kabiri ni ukubwirana byose mu kuri no mu rukundo abantu urimo gusanga bahaye bareregana umugore n'umugabo ntibabwirane ukuri habe na birya bya nyarureshwa nyarureshwa murayibuka nyarureshwa ya magambo ya nyarureshwa yewe bambwiye ngo bambwiye ngo wari kumwe na naka aho bakubwiye bandi bari bafitiye objectif ese mu kukubwira ubundi umugambi wabo ni uwuhura wuzi ibyo bisenya ingo nishi ijambo rya gatatu riza ryubaka urugo ni ukwihanganirana kuko muri ubu buzima umuntu wese afite intege nke ze ugira intege nke zawe wa mugabo we nawe wa mubyeyi ugira intege nke zawe ariko ni ukwihanganirana ijambo rya kane ni ukubabarirana haleluya haleluya twari twinjiye aho hantu ibanga rya kabiri rizatuma dukorera imana neza kandi tukarangiza neza ni uguca bugufi ubu abantu baragagaye abantu baragagaye mureke duce bugufi mwokagira imana duce bugufi uzumenya nusoza ubona mugenzi wawe umenye ko akuruta imana ishimwe haleluya Yesu niwe cyitegererezo cyacu cyo guca bugufi uzushyira inyungu z'abandi imbere apani zawe ushyira inyungu z'umurimo w'imana imbere apani z'umurimo wawe haleluya ni uguca bugufi ibanga rya kabiri ni nako yababwiye ngo yarababwiye ngo ubwo nari muri Aziya mpaye nkorera imana nazaga nicisha bugufi kandi mpaye ndira ngo nterwe ibingerageza n'inama z'abayuda haleluya abayuda bene wabo yari mu ntambara idasanzwe ariko nkunda Pawulo mwa bagabo nza nibuka umunsi atuma kuri Timoteyo ahaye amusezera mu gice cya kane mu rwandiko rwa kabiri aramubwira ngo yewe Timoteyo we noneho maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro maze kuba igitambo noneho aho ngeze kandi narwanye intambara nziza narinze kwizera ese muzamubwira ngo iyo ntambara ntiyari irimo amagambo ntiyari irimo amatiku yararimo harimo ibibazo harimo no kubura ibyara n'ibindi ariko icyayigize nziza niki yahagaze ku kwizera yafunze defense yo kwizera haleluya bagira ngo bakore ku kwizera akagasubizayo
agagarara mu igoro musabye kwizera arinda kwizera baramubwira ngo kwizera naguhagazeho none bisigaye bikikama ryo gukiranuka by'umutsamanzu utabera sampa kuri urya munsi ariko aramubwira ngo sinjenje nyine na abarya bose bandi bategereje kuzaboneka kwe namwe hallelujah hallelujah tuje duca bugufi guca bugufi ni ugushira imana imbere akaba ariyo tugisha inama bakozi b'imana bagaragu b'imana bari bayobora umurimo w'imana ndashima imana kuko turi benshi muri uno mwanya reka tuganire dushira imana imbere tubaze imana tugisha imana inama imana izatubera igisubizo haleluya ibanga rya gatatu ni ukuvuga ubutumwa iryo jambo ubunyine rirahagaze mu itorero kandi itorero ryose iyo riva rikagera umutwaro waryo wa mbere ni ukuvuga ubutumwa ariko ubunyine ikiriho ni ukugenda ducamo amakanisa tuyakura mu yandi ubutumwa duhaye tuvuga ni ubuhe ducamo amakanisa tuyakura mu yandi aha hanze abarimbuka n'ishano ryose ejo nababwiye amakuru y'uriya mwanditsi mude yaravuze ngo nituvuga ubutumwa tuzuzuza ijuru nitutavuga ubutumwa tuzuzuza gehenumu aravuga ngo abazaja mu ijuru n'abazaja muri gehenumu bazavana n'uko twavuze ubutumwa ko turavuga ubuhe butumwa umutwaro dufite ni uwuhe ubutumwa wakoze Eric ku mutwaro w'abasore ariko kandi si icyo gusa nimusohoke musange bariya bari mu rumogi mubazane kuri Yesu kandi muzabazanisha urukundo rwanyu n'imirimo yanyu no gusenga kwanyu no kwitanga kwanyu nuko bazababona haleluya kuvuga ubutumwa ni kimwe mu mirimo izayubahisha imana izihesha imana icyubahiro ni ukuvuga ubutumwa nzani buka umugabo umwe ngo wigeze kuja kubaza Bill Graham ngo aramubaza ate se wa mugabo we kuje uvuga ubutumwa nkabona abantu bihanye wewe uzubigenza ute nje ndi mu kugenda mvuga ubutumwa ariko nkabona pe abantu barasa n'abatanumva ngo yari muri ofisi waramubwira ngo bankurunguruka wanze mu idirisha ngo ararungurutse ate se ubonye iki ati mbonye abantu bahaye batambuka benshi mu muhanda ati n'amamodoka toya yasubirayo witegereza ngo asubiyeyo ararungurutse aritegereje atoyaye mbonye abantu benshi abagabo n'abagore atoyaye asubirayo witegereza noneho wa mugabo ngo biramucanze ariko abona Bill Graham ngo yuzuye amososo mu maso ngo iwe arahaguruka ngo aramubwira ngo reka nanje ndebe ngo ararungurutse ngo arebe ngo nje aramubwira ngo njewe mbonye abantu benshi bahaye bamanuka ngo baja muri gehenumu aramubwira ngo ntiwavuga ubutumwa udafite umutwaro ntibishoboka wabarimbuka kugira ngo uvuge ubutumwa nuko ugomba kugira umutwaro w'abarimbuka ariko abakristo b'iki gihe nta mutwaro bafite w'abarimbuka Pawulo kubera umutwaro yaravuze ngo nzabona inshano n'ishani wanje nintavuga ubutumwa haleluya haleluya ibanga rya kane ni ukwirinda ubwawe kugira ngo dukorere imana muri iyi si tuzarangize neza kandi tugere mu bwami amahoro ni ukwirinda haleluya ku murongo wa 28 yarababwiye ngo mwirinde ubwanyu ngo murinde n'umukumbi w'imana mwashiriweho kuba barinzi ngo kuzogeza ku munsi w'umwami nukwirinda ubwawe wirinde mu byo uvuga wirinde mu byo ukora wirinde kugenda haleluya ibanga rya gatanu ni ugukora gukoresha amaboko bakirisitu bene data
abakristo bose bahamagawe muhaguruke dukoresha amaboko dukora imirimo kera kose abantu bagaze bavuga tuzini twinshi kora ariko abantu benshi ubunyine uri mu gusanga barabaye abarezi mugani wabinahanga nimuhaguruke dukoresha amaboko yacu. Paulo yaravuze ngo ndakintu cy'umuntu nifuje icari cyo cyose, yaba inzu, yaba imodoka, waba umwenda, ntacyo nigeze nifuza cyundi icari cyo cyose. Paulo yageze abanza agahagarika ivuga butumwa akabanza akaja kuboha amahema kugira ngo atazagira uwo aremerera mu ivuga butumwa. Ndamwibuka hari igihe bashaga bamuheza amafaranga bagatanga amafaranga yo kumwoherereza akanga kuyakira uko itorero ry'Filipi gusa niryo torero yageze yakira amafaranga yabo. Abandi ngo yageze agira ubwoba ngo bazaza bavuga ngo ni amafaranga yaje aha yabashakamo, ariko itorero ry'Filipi yageze ryita ngo ni colonne vertebrale yiwe. Yakundaga ririya torero kandi yari afite impamvu zibimuteranisha. Ntidufite umwanya wo kubivuga, ariko bene data, ibanga rindi rya gatanu n'amabanga menshi twari kuyavuga umwanya, ariko amasaha yacu aragiye ararangiye. Mumbabarire ndengeje iminota ibiri, ni ugukoresha amaboko yacu. Mugire umwete wo gukora imirimo yanyu n'amaboko kugira ngo tubone uko dukorera Imana muri iki gihugu n'ikindi n'ikindi n'ahandi, tubone uko tujana ubutumwa aho twumva hose tugomba gushitsa ubutumwa. Imana ibahe umugisha, Imana ibarinde, Imana ibibuke, Imana ibasure, Imana ibagirire neza. Amen.